Vala kufuga Yesu akakuramya mwami bagapfuka mabakagusenga bose bakaririmba izina ryawe ryera n'ukuri rwose bakakurata izina ryawe Yesu barigize igishoro Mubitaramo nibinezeza Imitima itejejwe Bararibyina cyane Amashini migeri rukajyana Izina ryawe Yesu Barigize igishoro Mubitaramo nibinezeza Jejwe Bararibyina cyane Amashini migeri rukajyana Bagafatwa n'umwuka Amatiko ari yose Misatsi nzara basa n'abisi Amatwari wayandi Mumyambaro y'abagabo Nasoni rwose bakanasenga Iyaba Iyaba bakuvuga Bose bakuvugaga Amanyakuri Mibereho yabo Igasa n'imibereho yawe Muremyi wa twese Humura maso y'abavuga izina rya Yesu Mwese turabasuhuje mu izina rya Yesu ng'Uwiteka abahire kandi abahe imigisha. Muri kano kanya dushimiye Imana cyane kuba iduhaye aka kanya kugira ngo twige ijambo ry'Imana. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ngewe tugiye gufatanya muri uyu mwanya kwigira hamwe ijambo ry'Imana. Izina ni Imana iriho Angelus. Akaba ari ngewe tugiye kubana ndetse twigana. Kandi buri wese aze kwisabira ku giti cye ngo Imana itwumvise ikishaka kutubwira ndetse natwe tuhakura amatwi yo kumva no gushyira mu bikorwa buri wese aze kubyisabira. Ikindi dushimiye bene data na bashiki bacu bakora subscribe ndetse nanone tukaba tuvuga tuti nimba wifuza ibindi byigisho bizakurikira ahangaha biraba byiza ukoze subscribe. Kora subscribe hanyuma ibyigisho uje ubibona byihuse. Noneho kuko tugiye kwiga reka tubanze dusenye. Turagushimye data wa twese. Tugushima uburinzi bwa bwabanye natwe izina rya rihabwa icyubahiro. Waturinze tutari beza, uturinda turi abanyabyaha. Ntiwaduta kure yawe, ukomeje kutwiyegereza ngo twumve imibi buriva mu ijambo ryawe uherere icyubahiro. Uduhereze kumva no kumvira kandi bizatugeze wa amahoro tubigusabye ku bwa Yesu. Amen. Noneho muri kano kanya tugiye kwiga ijambo ritubwira ngo intambwe umwana w'Imana asabwa gutera mu nzira y'agakiza. Impamvu y'ibi nuko benshi yaba muri twe ndetse no kuri mwe ndetse n'umugabane mwinshi ku batuye isi tugira amadini, amatorero, amatsinda ndetse n'imyizerere runaka dukunda kandi dushaka ariko ikibabaje ni imigambi ibidutera kuko benshi babiterwa no kugira ngo umunsi bapfuye bazabone basengera icyubahiro ndetse nanone namaramuko. Ariko reka tubabwire ko agakiza umuntu akwiriye kukakira kugira ngo akire. Apfuye ari umukiranutsi dore ko ijambo ry'Imana mu gitabo cyitwa Ibyahishuye igice cya 13 umurongo waho no wa 18 ho havuga yuko uw'Imana badapfuye ahubwo abaruhutse ngo n'imirimo ye ikagenda imuherekeje. Ariko noneho iyo umunyabyaha apfuye ntabakibuka Imana nta n'ikindi aba yakora ngo yiyuzuze n'Imana. Hano amusengera dore ko na purigatori nazo zaje kubatabizi nazo zaje arizo kwinjiza amafaranga ubwo agakiza gasa nakagurishijwe ariko agakiza k'Imana gatangirwa ubwo noneho nanone ubwo tugaruke kwa Yesu. Yesu aravuga ngo uyu muntu bya ubwa kabiri
nta maraso ajya avukamo ahubwo ajya avuka ku Mana. Nanone ngo nta ukwari ntagaragara inyuma nk'uko umuyaga utabubona ngo umenye n'icyatsi cyangwa ubururu, ngo umenye ngo ni urukara cyangwa umweru, umenye ngo ni umwirabura cyangwa umuzungu. Ubwo niko n'uwabyawe n'Imana nawe amera. Ubwo ntago wamureba inyuma, byashoboka ko yaba umwirabura akaba yarabyawe n'Imana umuzungu yicaye, bikaba byashoboka ko yaba ari umushinwa cyangwa se akaba ari uwo muri ubwo bwoko bundi, ariko nyamara uwo nguwo asa n'uko yabyawe n'Imana uko yaba asa kose. Ubwo iyo yakiriye Imana ajya ahabwa ubushobozi bwo kwitwa uw'Imana. Ubwo ako ni agakiza k'Imana, ndetse ni Imana gusa ibitanga. Nta wundi muntu ushobora kubikora. Ntushobora kubikorerwa n'umubyeyi, ntushobora kubikorerwa n'umwana, ntushobora kubikorerwa n'ubutunzi ufite, ahubwo ni ukubyakira mu mutima wawe, noneho ukaba wiyemeje kuba watera izi ntambwe zikurikira tugiye kuba twakwigira hamwe. Iyo dusomye mu gitabo cya Zaburi igice cyaho ni ijana na 145, Zaburi ijana na 145, ndasomamo uyu murongo ukurikira wa 15 kugeza ku wa 16. Noneho mwumve ubugira neza bw'Imana ndetse n'urukundo rwayo igirira umunyabyaha ndetse n'ibiriho byose. Hano haranditse ngo Zaburi ijana na 145, umurongo waho ni uwa 15 kugeza ku wa 16. Hano haranditse ngo amaso y'ibintu byose aragutegereza, nawe ukabigaburira ibyo kurya byabyo igihe cyabyo. Upfumbatura igipfunsi cyawe ugahaza kwifuza kw'ibibaho byose. Imana mu rukundo rwayo nta kintu kiri ku isi kidatunzwe n'Imana. Uko kiri kose, uko cyoroheje, uko gikomeye, ikiriho ku isi cyose gitunzwe n'Imana. Noneho ngo ibiri ku isi byose bijya bitega amakiriro ku Mana, bikayitegaho ibyo kurya, bikayitegaho umwuka wo guhumeka, amazi yo kunywa, aho kurara. Noneho ngo Uwiteka agapfumbatura igipfunsi cye agahaza ibiriho byose. Noneho reka tuvuge ko natwe Imana igiduhaza ndetse igapfumbatura igipfunsi cyayo, ikaduhaza umwuka tugahumeka, ikaduhereza ibyo kurya tukarya tukagubwa neza, ikaduhereza amazi inyota igashira. Noneho ibyo byiza byose Imana ijya idukorera, hari ikindi kiruta ibyo byose? Reka tubivuge. Ijya iduhereza nicyo bise agakiza. Iyo dusomye mu ijambo ry'Imana, ndasoma mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa, igice cyaho ni icya 16, ndasoma aya mateka y'uyu muntu kuko turi kwigana. Noneho muze kumva uko uyu muntu yakiriye iby'Imana ndetse n'uko yabyifuje, ndetse n'uko yari ari imbere iyi nzara n'inyota byo gukiranuka yifuje, n'Imana yagombaga kuba yabisohoza. Aho noneho igice ni cya 16, ndasoma mpereye ku murongo waho ni wa 16. Hano haranditse ngo bukeye tujya aho basengera, duhura n'umuja uragura utewe na dayimoni, yungukiraga ba shebuja cyane n'ingemu. Wakurikira Pawulo natwe arasakuza ati, aba bantu ni abagaragu b'Imana isumba byose, kandi barababwira inzira y'agakiza. Iminsi myinshi agumya kubigenza atyo, ariko Pawulo abonye ko amurembeje arahindukira abwira dayimoni ati, ndagutegetse mu izina rya Yesu muvemo, amuvamo muri ako kanya. Ba shebuja babonye yuko ntandamu bakimutezeho, bafata Pawulo na Sila barabakurubana, babajyana no mu iguriro ku batware, babashyira abacamanza bati, aba Bayuda bahagarika imitima cyane yabo mu mudugudu wacu, kandi bigisha imigenzo tuzira kwemera cyangwa kuyikora, kuko turi Abaroma. Abari bahateraniye babahagurukira icyarimwe, abacamanza babatanyagurizaho imyenda, bategeka ko babakubita inkoni. Bamaze kubakubita inkoni nyinshi, babashyira mu nzu y'imbohe, bategeka umurinzi kubarinda cyane, nawe ategetswe atyo abajugunya mu nzu yo hagati, akomeza amaguru yabo mu mbago,
ariko mu gicuku Paulo na Sila barasenga baririmbira Imana izindi mbohe zirabumva. Uwo mwanya habaho igishyitsi cyinshi, imfatiro z'inzu ziranyeganyega, inzugi zose zihera ko zirakinguka, imenyururu ya bose iraduhoka. Uwo murinzi arakanguka abonye inzugi z'iyo nzu y'imbohe zikingutse, agera ngo imbohe zacitse akura inkota ye. Nuko agiye kwiyahura, Pawulo avuga n'ijwi rirenga ati, wikwigirira nabi, twese turi hano. Atumira itabaza, aturumbukira mu nzu ahinda umushyitsi, yikubita imbere ya Pawulo na Sila, maze arabasohokana, arababaza ati, batware nkwiriye gukora nte ngo nkire? Baramusubiza bati, izere umwami Yesu urakira ubwawe n'abo mu rugo rwawe. Bamubwira ijambo ry'umwami Yesu n'abo mu rugo rwe bose. Mu gicuku cy'iryo joro arabajyana, abuhagira inguma, aherako abatizanywa n'abe bose. Uyu mwana w'Imana inzira y'agakiza ntayo yari azi, ariko none iki gitangaza cyabaye. Ubwo we yari umurinzi wa gereza, abafungiwe muri kasho bafunzwe, ariko noneho kuko bari bagezemo bazira iby'Imana, bagezemo bararirimba izindi mbohe zumva kuririmba kwabo, zumva no gusenga kwabo, noneho bigeze nyuma ngo habaho igishyitsi gikomeye cyane, inzugi z'izo gereza zirakinguka, ariko ntihagera n'umwe usohoka kuko ntibari bafunzwe bibye. Bagombaga kugenda mu buryo bugaragara, ndetse bagombaga kugenda bagize igikorwa gikomeye cyane. Nuko bigeze nyuma, uyu murinzi watwawe n'agatotsi akangutse, agiye kubona abona inzugi zose zakingutse, aravuga ati, yewe ninguma nkabaho ndabona kaga, ntabona napfuye. Ngo agize ngo yikuremo inkota yiyahure yisogota apfe, ngo nibwo yumvise ijwi rya Pawulo rimubwira ngo, yewe muntu wikwigirira nabi, twese uko turi hano. Nuko uyu muntu mutima usubira mu mpembero, ngo yirukiye mu nzu azana itara arabareba, ngo arangije ababaza ijambo rikomeye ngo, none njyewe udafite ako gakiza, njyewe udafite uwo Yesu mumbwiye, nakora iki ngo mbashe gukira? Noneho Pawulo ubwo bamubwira icyo akwiriye gukora, kuko turize ngo bamwigishije ijambo rya Yesu, bamwigishije ibya Yesu. Nuko bigeze nyuma, Yesu aramwizera, ndetse muri iryo joro uwo mwana uhindutse w'Imana ngo yaragiye abo yari yafunze, abo yari yakubise, abo yari arinze, bigeze nyuma bajyana iwe, aba uwo kubomora inguma bari batewe n'inkoni bari bariye. Nuko ubwo uyu nguyu yemeye iby'Imana, kandi nanone ijuru rirabyanditse ngo natwe tubyige, bidatwaye imyaka, nta shuri rya teolojiya agiyemo, nta mafaranga atanze, ahubwo we gusa kuba abyemeye akumva akwiriye kubijyamo. Ibyo ni byo bitumye uyu mwana w'Imana ahinduka uw'Imana, kandi yakira aka gakiza. Noneho nanone nihuta ngo njye mbere. Ubwo nimba abantu bakeneye agakiza, nta wundi muntu, nta n'ikindi kintu gishobora kuzagatanga usibye Imana. Noneho nanone ngiye hirya, impamvu Imana ari ibikora mu gitabo cyitwa urwa mbere rwa Yohana igice ni cy'akane umurongo waho n'uwa 16, haratubwira ngo udakunda ntazi Imana, kuko Imana ari urukundo. Ubwo Imana ni urukundo, ubusobanuro bw'Imana ni icyo bise urukundo. Ntabwo ikunda umuntu ifite ibyo umuntu ari buyishyure, ntabwo ikunda umuntu ifite icyo umuntu ari wikorere, ahubwo Imana ijya yemera gukiza umuntu bitewe n'urukundo rwayo imukunda. Kusoma abantu benshi bazi, ndetse dusaba ngo twongere turisubiremo, ni Yohana igice cya 3 umurongo waho n'uwa 16, haranditse ngo, kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege
kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Icyo bise urukundo rw'Imana, reka tubibabwire ko nta n'umuntu uzarwiganga rurangize. Dore ko dukurikije ubuhanuzi bwo muri Yesaya, natwe nitugera mu ijuru tuzajya twiga ku bazasoma n'Abaheburayo igice cya kane umurongo waho n'uwa kane. Nitugera mu ijuru tuzajya duterana imbere y'Imana, Imana itwigishe, ibahereze agakiza, ndetse bashaka kumenya ibyo bakora ngo babone gukira. Ntabwo Imana yabima igisubizo, ahubwo irabasubiza. Noneho kuko twabibonye ngo Imana ni urukundo, ndetse uyu mwana w'Imana wari utazi by'Imana akabangamira ab'Imana, nyuma yaho yaje kwakira agakiza, ndetse we n'abo mu rugo rwe nuko baza kuba bakwakira Yesu, urugo ruhabwa umugisha. Noneho tugiye mbere kugira ngo dukomeze, reka tujye nanone hirya duwenda dutangire. Niyo mpamvu tugiye kwigira hamwe ndetse tukarebera hamwe intambwe dukwiriye gutera kugira ngo tugere ku gakiza. Noneho tugiye hirya tukajya mbere, intambwe ya mbere dukwiriye gutera ni ukwizera Imana. Reka tubabwire ko kwizera Imana ntabwo dukwiriye kuyizera gusa, ahubwo dukwiriye kugira ibyo tuyizeraho. Ibintu bine dukwiriye kwizera ku Mana ndetse mu ngingo y'agakiza kacu. Icya mbere ni ukwizera Imana nk'umukiza, icya kabiri tukizera Imana nk'inyempuwe, icya gatatu tukizera Imana nk'ibabarira, icya kane tukizera Imana nk'izatwakira. Noneho reka ibyo bintu turaza kubinyuramo muri makeya, ariko umuntu adafite atabayeho yizeye Imana muri ubwo buryo bune, kwizera kwe kuba gupfuye. Dore ko na Bibiliya nayo irabivuga yuko hariho kwizera gupfuye. Noneho muzabisoma mu gitabo cyitwa Yakobo, igice cyaho ni icya kabiri, umurongo waho ni uwa 14. Ubwo rero abantu benshi bafite kwizera, ariko kwizera kutari kuzima, ahubwo kukaba ari kwizera gupfuye. Noneho kubw'ibyo, nimba twebwe dushaka kugira kwizera kuzima ndetse kwizera kugaragaza kugaragaza ko kuko twizeye Imana, dukwiriye kwizera Imana kuri biriya bintu bine. Twongere tubisubiremo: icya mbere dukwiriye kwizera Imana nk'umukiza, icya kabiri tukizera Imana nk'ibabarira, icya gatatu tukizera Imana nk'inyempuwe, icya kane tukizera Imana nk'izatwemera. Noneho dusomye muri Bibiliya harimo abagiye bizera Imana nabi. Turasoma mu gitabo cyitwa Luka igice n'icya 18, ngaho mwumve aba bantu bagiye gusenga Imana bose bayizeye, bose bahurira mu rusengero rumwe, ariko umwe atahana Imana mu mutima n'ijuru ryamushimye, nyamara undi we ataha ijuru ryamugaye. Noneho turasoma mu gitabo cyitwa Luka igice cyaho n'icya 18, ndasoma mpereye ku murongo waho n'uwa 9. Hano haranditse ngo: uyu mugani yawuciriye abiyiringiye ubwabo ko bakiranuka bagahinyura abandi bose. Ati: abantu babiri bazamutse bajya mu rusengero gusenga, umwe yari umufarisayo, undi ari umukoresha w'ikoro. Umufarisayo arahagarara asengera mu mutima we ati: ndagushimye yuko ntameze nk'abandi banyazi bakiranirwa n'abasambanyi, cyangwa ndetse n'uyu mukoresha w'ikoro. Mu minsi irindwi hose niyuriza ubusa karindwi, niyuriza ubusa kabiri, ntanga kimwe mu icumi mu byo nungutse byose. Naho uwo mukoresha w'ikoro ahagarara kure, ntiyahangara no kubura amaso ngo arebe mu ijuru, ahubwo yikubita mu gituza ati: Mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha. Ndababwira yuko umuntu yamanutse ajya iwe, ariko ari we utsindishirijwe kuruta wa wundi, kuko uwishyira hejuru azacishwa bugufi, ariko uwicisha bugufi akazashyirwa hejuru. Aba ni abantu babiri bose bahuriye mu rusengero rumwe, ariko ibibahuje ntabwo ari bimwe. Umwe agiye gusaba imbabazi z'ibyaha bye, undi agenda agiye kugaya abandi. Nuko ugeze yagiye kugaya abandi, yari yatuye menshi, yiyiriza gusa kenshi, ndetse muri rubanda yarashimwaga. Reka nabyo tubivuge: yarashimwaga. Ariko undi nawe ajya mu rusengero ntayo gutura, muri rubanda ni ikivume. Noneho
ndetse nuwo bahuriye mu rusengero bahuriye mu itorero nawe nawe agiye kumuvumira aho ngaho mu rusengero nuko uyu nguyu witwa ngo ni umufarisayo uyu wakoraga imirimo y'idini nuko ageze mu rusengero aho yagasabye ibya imbabazi z'ibyaha bye ahubwo aje haravuga ati mana ndagushimira yuko na ntameze nk'uyu munyazi mu minsi irindwi niyiriza ubusa kabiri ntanga icya cumi n'amaturo simeze nk'abasambanyi ndetse n'abasinzi nuko arangije ubwo uko kuba abari ko kuba gusenga kwe nyamara undi wagiyeyo warangije aravuga ati mana ndakwinginze mbabarira kuko ndi umunyabyaha uyu we bitewe n'isoni ndetse no gutinya imana ntiyahangaye no kuba yareba hejuru ahubwo yikubise mu gituza ishavu riraza arangije arasaba ngo mana mbabarira kuko ndi umunyabyaha nuko Yesu arangije aravuga ati uyu nguyu uyu wagawe mu rusengero ariko akaba yasenze nyakuri uyu yaramanutse ajyiwe ariko ataha ari butsindishirijwe ubwo bivuze ngo kwizera Imana abantu babiri bashobora guhurira mu rusengero rumwe bizera Imana bitandukanye abantu babiri bakavuka mu ndimwe bakizera Imana bitandukanye umwe akakirwa undi akemera muzasome n'ibya Kayini na Abeli bari barahawe amahirwe angana bari barigishijwe na se na nyina dore ko kuriya kujya gutamba ntibabikoze ari impanuka ahubwo dusoma ko igihe Adamu yari akimara kugwa akimara gukurwa mu Edeni yabaye umwigisha w'abana be akazajya bigisha uko bakora ngo bemerwe n'Imana noneho bombi bari babizi ariko Kayini ahitamo inzira ye na Abeli nawe ahitamiye Imana yemera Abeli Kayini n'ituro rye Imana irabyanga ubwo rero nuko nguko ab'Imana nuko bameze ushobora kumugaya inyuma ijuru ryavivuye kari we mwiza ushobora kumushima inyuma nyamara ijuru ryamugaye m'imbere ubwo rero kuko Imana itareba nkuko abantu bareba niyo mpamvu inzira y'agakiza uyigendamo nawe atagaragara kuko dore ko nigihe Yesu azaza benshi mu bakozi by'idini bazaba bafite byinshi barata ariko reka tubabwire ko hari abantu bazahabwa ijuru nyamara ntabyo kurata bafite mbese reka namwe tubabaze nk'umuntu nka Pawulo wabaye intumwa akabwiriza ubutumwa akagera nubwo abizira agafungirwa mu mazi akavamo agafungirwa muri prison agakubitwa inkoni inshuro nyinshi uyu nguyu we yagiye kwirata ngaho namwe mwumve ikirato yirase umuntu uzahabwa ijuru ikirato yirase ni mu gitabo cyitwa urwandiko rwa kabiri rwa Timoteyo igice cyaho ni icya mbere ndasoma mpereye ku murongo waho nuwa 12 hano haranditse ngo nicyo gituma mbabazwa ntya nyamara singira isoni kuko nzi uwo nizeye uwo ari we kandi nzi neza yuko abasha kurinda ikibisanyo namubikije kugeza kurya munsi ujye ukomeza icyitegererezo cy'amagambo mazima wanyumvanye ugikomereshe kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu ikibisanyo cyiza wabikijwe ukirindisha umwuka wera utubamo noneho aha ni hamwe ahari guhugura arangije aravuga ati ngewe bitewe n'ikibitsanyo Yesu yambikije nibyo bituma ndatinya kuba nakorwa n'isoni ariko noneho uyu muntu w'Imana iyi ntumwa iri kubwiriza abantu bakihana ndetse ikabiri kubahereza n'inama we bigeze nyuma agiye kugira ibyo yirata arangije yirata ibi ngibi urwa mbere rwa Timoteyo igice cya mbere umurongo waho ni uwa 12 naho haravuze ngo none hahangaha uyu mupasiteri uyu mubwiriza agiye kwirata noneho arangije arirata ngo ndashimira Kristo Yesu umwami wacu wambashishije yuko yatekereje ko nduho kwizerwa akangabira umurimo we nubwo nabanje kumutukanye n'urenganya n'umunyarugomo ariko narababariwe kuko nabikoze mu bujiji ntarizera kandi ubuntu bw'umwami wacu bwarushijeho kunsagirizwa bufatanijwe no kwizera n'urukundo rubonerwa muri Kristo Yesu iri jambo ni ryo kwizera rikwiriye kwemerwa rwose yuko Kristo yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha
ariko muri wo akaba ari nge w'imbere. Ngaho iyi ntumwa yirase, uyu mupasteri wirase, uyu mushumba, uyu muntu w'Imana wirase, we icyari kwirata nk'umuntu wakiriye agakiza, ari kwirata ko Kristo yaje gucungura abanyabyaha. Ariko mu kuba Kristo yaraje gucungura abanyabyaha, uyu we akaba atari akaba ataru wo hagati muri bo, ahubwo akaba ari wo waru w'imbere kuruta abandi bose. Ubwo bivuze ngo we yiyumvagamo ko ari wo wari ukeneye agakiza kuruta abandi, we yiyumvamo ko ari we muntu mubi ari gukora icyaha gikomeye ku isi. Noneho uyu muntu w'Imana ibi nibyo byirato yari afite. Ariko kuri uriya mufarisayo we yagezeyo arangije aravuga ati, Mana ndagushimira yuko ntameze nk'aba bantu, aba babasinzi, aba babasambanyi, aba babarwanyi, aba b'indyarya, ahubwo njyewe nkagushimira ko wantandukanije nabo. Mu minsi irindwi nkaba niyiriza ubusa kabiri, nkaba ntanga icya cumi n'amaturo, nkaba ndi inyangamugayo mu dini, nkaba nzi kubwiriza ibyawe neza. Mana ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Ariko undi we nawe wamanutse wazinduwe ku rusengero n'indi mpamvu yumvikana, we wagiye ajyanye umutwaro w'icyaha cye, arangije aravuga ati, we ntiyahangaye no kubura umutwe we ngo arebe hejuru, ahubwo bitewe n'ikimwaro ndetse no gutinya Imana, we yaravuze ati, Mana umbabarire kuko ndi umunyabyaha. Nuko Yesu arangije aravuga ati, uyu muntu we atashya atsindishirijwe kuruta uriya wiyemeye. Ubwo bivuze ngo hari benshi mu biyita b'Imana bafite byinshi birata ariko ijuru ritemera. Noneho nanone kubasoma, Yesu yagiye abivuga inshuro nyinshi. Ngaho nanone mu gitabo cyitwa Matayo, turasoma igitabo cyitwa Matayo igice n'icya karindwi, ndasoma mpereye ku murongo waho ni wa 22. Ngaho aha Yesu araje avuye mu ijuru ageze hano ku isi. Muri Matayo 25:31 amaze gutandukanya intama n'ihene, noneho mu gihe ari kubatandukanya, noneho hano haranditse ngo, ndasoma mpereye ku murongo waho ni wa 21, umuntu wese umbwira ati mwami mwami, si uzinjira mu bwami bwo mu ijuru keretse ukora ibyo data wo mu ijuru ashaka. Benshi bazambaza kuri uwo munsi bati, mwami mwami, ntitwahanuraga mu izina ryawe, ntitwirukanaga abadayimoni mu izina ryawe, ntitwakoraga ibitangaza byinshi mu izina ryawe? Nibwo nzaberurira nti, sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwa nkozi z'ibibi mwe. Aba bantu biswe inkozi z'ibibi, birukanaga abadayimoni, bari abahanuzi b'Imana, baririmbiraga Imana, bigishaga abandi, babatizaga abandi, ariko ibyo byose bakabikora ijuru ritabyemeye. Nta kimenyetso cy'ijuru ijuru ryashizeho bitewe n'uko ntabwo bari bazi icyo bakwiriye gukora mu ngingo z'agakiza. Wenda birashoboka ko ari uwabatijwe kugira ngo mumbabari, ari uwabwirije kugira ngo ahemwe. Uwo nguwo mu ijuru bitandukanye n'igitabo cyitwa urwa mbere rw'Abakorinto 9:16, aho Pawulo we intumwa yabwirije ikabwiriza muri Aziya, ikabwiriza mu Burayi, arangije aravuga ati, njyewe iyo mbwiriza ubutumwa mbikora mbikunze kandi ku buntu, singira n'ikindi nirata. Ubwo we nta bindi yirataga kuba abwiriza ubutumwa, ahubwo aho yageze mu gitabo cy'Abakorinto arangije aravuga ati, abantu benshi twebwe turanashungewe. Ubwo kuba warabarebaga gusa wababonaga nk'abasazi, kuba warababonaga wababonaga nk'inzererezi, abantu bakabashungera gusa gutyo banyura, ariko bigeze nyuma mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'intumwa igice cya 20:25, arangije arahamya aravuga ati, abo nanyuze mu mwese abambonye, ndahamya yuko mwese amaraso yanjye atandiwe. Ntabwo yigeze abategaho amakiriro ngo, ahubwo kubazasoma mbere y'uwo murongo uhereye ku murongo wa 20 w'igice cya 20, yababwiye ko mu murimo yakoraga wo kubwiriza ubutumwa n'ubundi amaboko ye ariyo yamukenuraga. Ubwo noneho muzanabisoma mu gitabo cyitwa Ibyakozwe n'intumwa igice cya 18 uhereye ku murongo wa 3, kuko amaboko uko yamukenuraga uyu mubwiriza ubutumwa yavaga ku murimo akajya kuboha amahema. Ubwo noneho abandi bo bagiye babwiriza kugira ngo bahemwe,
barabwiriza kugira ngo bashimwe, dore ko n'abapasiteri benshi bitwa ngo ni abavugira Imana, usanga imibereho barimo itandukanye n'iyo Yesu umwana w'Imana yabayemo hano ku isi. Ubwo Yesu ntiyigeze agira imodoka, kuyigira si uko ari icyaha, ahubwo ikibazo ni ukuyigira witwa ngo uyikuye mu ntama z'Imana. Na Yesu ibyo ntiyigeze abikora. Nuko hanyuma aba bantu Yesu araje bagiye kurata ati twarahanuye, twaragukoreye. Nuko Yesu avuye ngo nimwumve imbere mwankoze izibi bimwe. Noneho icyo dukwiriye kwizeraho Imana, dukwiriye kuyizeraho nk'inyempuwe tukayizeraho, nk'umukiza tukayizera, nkibabarira ndetse izatwakira. Uko wayizaho ufite umutwaro uremereye kose. Yesu yarahamagaye mu gitabo cyitwa Matayo igice ni cya 11:28, arangije aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye kandi munyigireho kuko ndi umugwaneza, namwe nibwo muzabona amahoro mu mitima yanyu. Ubwo Yesu nta mutwaro w'icyaha yananirwa gutura. Dore ko kubakunda gusoma igitabo cyitwa Uwifuzwa mu bihe byose, mu Gifaransa ni 513, mu Kinyarwanda ni 373, haranditse ngo aya magambo avuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe arabwirwa abantu bose. Nubwo umutima nama wabo wabibabwira bakabyemera cyangwa ubundi ntibanabyemere, utuye ku isi wese ararushye, ariko aruhijwe n'ikintu kimwe, umutwaro twikoreye ni icyaha. Ubwo nimba twikoreye icyaha, dukwiriye kwizera Yesu nka we muganga w'indwara yitwa icyaha, kuko ari we uzadukiza. Ayo magambo yaranayavuze mu gitabo cyitwa Matayo igice ni cya 10. Reka tubahereze uyu murongo twageze, igice ni cya 10, ndasoma mpereye ku murongo waho n'uwa 26. Hano haranditse ngo nuko ntimuzabatinye, kuko ari nta cyatwikiriwe kitazatwikururwa, cyangwa icyahishwe kitazamenyekana. Ibyo mbabwirira mu mwijima muzabivugire ku mugaragaro, n'ibyo mwunguriwe muzabivugire hejuru y'amazu. Kandi ntimuzatinya abica umubiri badashobora kwica ubugingo, ahubwo mutinya ushobora kurimbura ubugingo n'umubiri kugeza muri Gehenomu. Noneho hepfo harakomeje ngo mbese ibishwi bibiri ntibabigura ikuta rimwe, ariko nta na kimwe cyagwa hasi ngo gipfe satabizi, ndetse n'imisatsi yanyu yo ku mitwe yanyirabazwe yose. Nuko nimutinye, kuko muruta ibishwe byinshi. Ubwo buri mwana w'Imana, iryo nari nshaka niri uko inyamaswa Imana izibeshaho, ubwo Imana ijya yita ku muntu kuko umuntu arusha agaciro inyamaswa. Noneho nuko Yesu arangije aravuga ati usibye no kumenya yuko wikoreye icyaha, ukamenya yuko ufite na byinshi mu ibanga, byinshi mu mutima wawe, iyo utabihishuye Imana izabihishura ibishire ku mugaragaro. Reka tubibabwire ko umuntu ashobora gukora icyaha, yaba mushiki we bavukana ntabimenye, musaza we bavukana ntabimenye, umubyeyi babana ntabimenye, umugabo cyangwa umugore bashakanye ntabimenye, ariko ibyo byose Imana ibibizi. Ariko noneho reka tubabwire ko Imana iyo wihanye ukemera yuko uri umunyabyaha, noneho wamara kubyemera nk'uriya muntu w'Imana wabyutse ajya mu rusengero, nawe ujya utatsindishirijwe nubwo uri umunyabyaha. Dore ko mu gitabo cya Yohana Yesu yavuze ngo umunyabyaha wihanye ijuru rijya rimunezererwa kuruta abakiranutsi ibihumbi n'ibihumbi, abakiranutsi 100 ariko badakeneye kwihana. Ubwo urwo ni urukundo rw'Imana. Noneho ingingo ya mbere, intambwe ya mbere usabwa gutera mu nzira y'agakiza, icya mbere ni ukwizera Imana. Kwizera Imana ukayizeraho ibintu bine: icya mbere kuyizera ko ari umukiza, icya kabiri ukayizera ko ari inyempuwe, icya gatatu ukayizera ko ibabarira, icya kane ukayizera ko izakwakira. Noneho mu gitabo cyitwa Ezekiyeli igice ni icya 3:13, naho haranditse ngo icyo nshaka ni kimwe, ni uko wemera ibyaha byawe. Ubwo Imana ikintu cya mbere igishaka ni uko umunyabyaha yemera ko ari umunyabyaha, nyuma yo kwemera ibyo ngibyo yarangiza akihana,
noneho iyo agiye kwihana akora iki kintu muranyihanganira amagambo nari mvuze ni muri Yeremiya igice ni cya gatatu umurongo wa 13 ntagari Ezekiel noneho iyo umuntu amaze iyo umuntu ari kwihana akora iki kintu ndasoma mu gitabo cyitwa Yesaya igice ni cya 43 ndasoma mpereye ku murongo waho nuwa 25 Imana y'ubwayo irasezerana irangije isezerano n'irisezerano ngo ubwanjye ninyuhanagura ibicumuro byawe nkakubabarira ku bwanjye kandi byaha byawe sinzabyibuka ukundi nyibutsa tuburane shinga urubanza rwawe kugira ngo utsindishirizwe uyu muntu w'Imana ugiye guhura n'Imana ntabwo ujya guhura n'Imana ushoye agatuza ngo urayitsinda oya kuko ifite byinshi kuziyo ndetse no kuruta nibyo ubwawe wiyiziho kuko Dawidi we yageze nyuma ari kwihana arangije aravuga ngo umbabarire n'ibyaha byanyihisha ibyo nakoze simenye ko ari ibyaha ariko byitwa ibyaha ubwo rero ijuru rifite byinshi doreko ku munsi w'imperuka ngabantu bazabona uruhererekane rw'ibyaha bakoze ngo nabo ubwabo bumirwe ngo ku buryo bazavuga bati yemwe usibye no kujya mu ijuru reka turimbuke kuko twakoze byinshi ibyo umuntu yibwiraga ko atigeze akora ibyo byose bizamuhishukira byose bibone nk'ibyaha noneho nuko uyu mwana w'Imana ugiye gushinga urubanza n'Imana arajya kurushinga ariko nagerayo ntakwiriye kujyayo kuvuga ati nakoze gutya kuko nagombaga gukora ntya ahubwo nawe akwiriye kujyayo yarangiza akavuga ngo ni njye munyabyaha w'imbere kuko Imana irasezeranye muri Yeremiya 3:13 ngo icyo nshaka kugira ngo utsinde urubanza rw'Imana nuko wemera ko uri umunyabyaha ubwo nyuma yo kwemera ko uri umunyabyaha mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa igice ni cya 3 umurongo waho nuwa 19 nuko hanyuma yaho ukiha iyo ntambwe iraza nayo muzikurikiye noneho ukwiriye kwizera Imana kuko n'impamvu ukwiriye nayo nanone kuyizera nuko Imana bitajya bishoboka ngo utayizeye ayinezeze ubwo Imana igenezezwa n'uyizeye ayo magambo mvuze yanditse mu gitabo cyitwa Abaheburayo igice cyawo ni icya 11 usomye uhereye ku murongo waho n'uwa 6 utizera ntibishoboka ko anezeze Imana ubwo usabwa kwizera Imana ukayizera nk'umukiza ukayizera nk'inyempuwe ukayizera ntibabarira ndetse nizakwakira kuko uri umunyabyaha noneho hirya yaho nanone ndasoma hirya yaho tugiye hirya ku ntambwe ya kabiri ubwo usabwa kwizera Imana noneho nyuma yo kwizera Imana nanone ukizera Yesu bitewe nuko nta wundi agakiza kabonerwamo ntikabonerwa muri padiri muri pastor ntikabonerwa mu muririmbyi uririmba neza ahubwo agakiza kabonerwa mu izina rya Yesu ubwo iryo jambo mvuze ryanditse mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa igice cya 4 umurongo waho nuwa 12 haranditse ngo reka tuyasome ngaho ibyakozwe n'intumwa igice ni cya 4 umurongo waho nuwa 12 handitse iri jambo rikomeye ngo haranditse ngo kandi nta wundi agakiza kabonerwamo kuko ari nta rindi zina munsi y'ijuru ryahawe abantu dukwiriye gukirizwamo nta wundi agakiza kabonerwamo nta rindi zina ryahawe abantu munsi y'ijuru dukwiriye gukirizwamo ubwo nuko nguko nta rindi zina usibye Yesu iryo ni ryo zina dukwiriye gukirizwamo noneho ukwiriye kwizera Imana ukayizera nk'inyempuwe ukayizera nk'ibabarira ukayizera nk'izakwakira ikakwakirana n'ibyaha byawe noneho hirya nanone icyo ukwiriye kumenya ukwiriye ku intambwe ya kabiri noneho umaze kwizera Imana intambwe ya kabiri uzize ukwiriye kumenya ko uri umukene mu by'agakiza reka tubabwire ko ntabyo uko numara kuba wizeye Imana ukaba uyizeye nk'inyembabazi ukaba uyizeye nk'uko twabivuze uzabona yuko ari wowe munyabyaha wa mbere ku isi uriho ubwo numara kubona ko ari wowe munyabyaha wa mbere ku isi uriho uzaba ugeze mu ntambwe ya kabiri ikubwira ko ufite ubukene ufite ndetse ubwo bukene bushobora gukurwaho na Kristo gusa
impamvu mu gitabo cyitwa Abaroma igice cya gatatu umurongo wa cumi haranditse ngo twese twarayobye twese turi abanyabyaha ubwo uri ku isi wese n'umunyabyaha wese akwiriye kwiyumva nk'umunyabyaha nyuma agakirira mu kwihana ubwo noneho rero numara kwimenya aho kuri umunyabyaha uzabona yuko umuti wawe ukwiriye kusanga kwa Yesu impamvu nanone nuko mu gitabo cyitwa Matayo igice cyaho ni cya 10 umurongo waho nuwa nuwa 26 ariko mbere yuko mpasoma ndabanza nsome ahangaha aha mu gitabo cyitwa uko dukwiriye kwimenyaho nk'abanyabyaha ndabanza misome ndetse tukanimenyaho ubukene bwacu ndabanza nsome mu gitabo cyitwa Matayo igice cyaho ni cya 10 ndasoma ku murongo waho nuwa 26 ngaho naho haranditse ngo Matayo 10:26 noneho haranditse ngo hano haranditse ngo munyihanganire reka nsome ku murongo waho nuwa ndasoma mpereye ku murongo waho nuwa 37. Hano haranditse ngo reka mpere ku murongo waho nuwa 34. Noneho hano haranditse ngo mwe gutekereza ko nazanywe no kuzana amahoro ku isi sinaje kuzana amahoro ahubwo naje kuzana inkota kuko naje gutanya umwana na se umukobwa na nyina umukazana na nyirabukwe abanzi b'umuntu bazaba mu rugo rwe. Noneho ndajya hepfo ku murongo wa 38. Noneho hano haranditse ngo kandi utikorera umusaraba we ngo nkurikire ntakwiriye kuba uwanjye urengera ubugingo bw'azabubura ariko utita ku bugingo bwe kubwanjye azabubona. Ijambo nari nshaka ahangaha niri rivuze ngo utikorera umusaraba we ngo nkurikire. Umuntu wese ukurikiye Yesu akwiriye kumujyanira umusaraba, akwiriye kugenda yikoreye umusaraba. Reka tubabwire ko umusaraba nicyo bisi cyaha kuko Bibiliya biranditse ngo ubambwe ku giti wese ni ikivume. Ubwo bivuze ngo n'uwikoreye igiti agiye kubambwa nawe ni ikivume. Noneho ibyo bikaba bishatse kutubwira ko buri muntu wese ukurikiye Yesu akwiriye kumukurikira ariko amujyaniye amakene ye. Noneho ukamenya ibyawe ukwiriye kumujyanira. Noneho nanone ndasa n'ugiye hirya. Noneho nyuma yo kumenya yuko ufite icyaha kandi nta wundi wagukiza ubwo ukwiriye kujya kwa Yesu. Noneho mu gihe ugezeyo ugatera intambwe ya gatatu ivuga ngo ni ukwatura, wagera kwa Yesu ukamubwira ibyaha byawe. Reka tubibabwire ko ntabwo ari pasiteri, ntabwo ari padiri ngo ni uri busangeho Yesu, ahubwo gusa kuri Yesu. Nk'uko twabibonye uru rugendo rw'agakiza n'urugendo rutagaragara, dore ko abagaragara benshi ko barurimo ngo abenshi tuzatungurwa no gusanga batararugezemo. Nanone abo twabonye batarigeze banabirutekereza dusanga aribo banyuzemo neza. Ubwo bivuze ngo benshi mu ijuru mu bavugira Imana, benshi mu ijuru mu bitwa ngo ni ab'Imana mu ijuru ntibazigera babayo. Ariko nanone abo tubona nk'abapagani, abo tubona nk'abaciriweho iteka, abakaba aribo ubwo bazahabwa ubwami bwo mu ijuru. Noneho hirya mu gitabo cyitwa Imigani igice ni cya 28 umurongo wa 13 haranditse ngo uhisha ibyaha bye ntazagubwa neza, ariko ubyatura ndetse akabireka azaba amahoro ndetse azabibabarirwa. Ubwo iyo umuntu ageze kwa Yesu akwiriye kwakora amaze gutera iyi ntambwe ya gatatu ivuga ngo nukugera kwa Yesu ari kwatura, akwiriye kwatura icyaha cy'akakivuga, ikindi cya kabiri akakireka. Reka tubabwire ko iyo uhishe icyaha ntikibabarirwa, ahubwo iyo ugihishe kirabikwa. Iyo ugihishe ntukihane kirabikwa, kuko iyo Imana igihanagura ibyaha umuntu yihanye. Nk'uko twamaze kubisoma ni hano
mu gitabo cyitwa Yesaya 43 umurongo waho ni wa 25. Imana iravuze ngo ninjye ubwanjye uhanagura ibicumuro byawe nkakubabarira ku bwanjye. Ubwo ni Imana igihanagura. Igihanagura bigenze bite? Ibyakozwe n'intumwa igice cya 3 umurongo waho ni wa 19 haranditse ngo nuko mwihane muhindukira ibyaha byanyu bihanagurwe. Ubwo iyo umuntu yihanye ndetse icyaha akakireka ni bw'icyaha cye gihanagurwa. Noneho iyo atabikoze akakibika yaba cyitwa usenga mu ijuru, usenga mu ijuru bamubaraho icyaha. Noneho bivuze ngo buri mwana w'Imana wese akwiriye kugera kwa Yesu mu kwihana ndetse no kwatura, umwe akaba arimo azakura imbabazi. Noneho hano hirya harakomeje ngo mu gitabo cyitwa Abaheburayo igice n'icyakane umurongo waho ni wa 15 naho handitse iri jambo rikomeye dushaka gusoma. Igitabo cyitwa Abaheburayo igice n'icyakane umurongo waho ni wa 15 hano haranditse ngo kuko tudafite umutambyi mukuru utabasha kubabarana natwe mu ntege nke zacu, ahubwo yageragejwe uburyo bwose nkatwe keretse yuko atigeze akora icyaha. Impamvu nsomye iri somo, Yesu nk'uwabaye muri iyi si uzi ibikorerwa muri iyi si, wabaye muri iyi si imyaka kugeza agize imyaka 30, uyu mwana wakuriye muri iyi si akabona ibikorerwa muri yo, niko atatinya kubabarira umunyabyaha. Kuko azi imibereho y'umunyabyaha, yaragerageje, noneho uko azi umunyabyaha niko azi byinshi yakora kugira ngo yunganire uyu munyabyaha. Noneho nanone hirya mu gitabo cyitwa Umubwiriza igice ni cya 12 umurongo waho ni wa 14 hano haranditse ngo kuko Imana izazana umurimo wose mu rubanza ndetse n'igihishwe cyaba icyiza cyangwa ikibi. Ubwo rero impamvu ukwiriye kubisakurura ndetse ukabitwikurura imbere ya Yesu nuko nugerageza kubihisha mu rubanza rw'Imana ibyo ngibyo bihishwe bizaza. Noneho ngiye hirya nanone mu gitabo cyitwa Ibyahishuwe igice ni cya 3 umurongo waho ni wa 19 Imana n'urukundo rwayo iravuga ngo abo nkunda bose ndabacyaha nkabahana n'ibihano, nuko gira umwete wihana. Ubwo kwihana no kwatura bikwiriye kujyanirana. Kwihana turabyita intambwe ya 4, niyo ntambwe tugezeho. Ubwo wamaze kugera kwa Yesu, umaze kumubwira ibyaha byawe, noneho icya 4 ukwiriye kwihana. Impamvu kwihana icyari cyo, icya mbere ukwiriye kubabazwa n'icyaha, icyo gihano cy'icyaha ukakiyumva wowe ubwawe. Niyo mpamvu byiswe ngo ni ukwihana, si uguhanwa n'undi, ahubwo ni wowe ubwawe wicira urubanza rugukwiriye, ukavuga ati ndi umunyabyaha njyewe ndi uwo kurimbuka, ahubwo Mana ndakwinginze mbabarira. Noneho ukavuga ati nk'uko wasezeranye, ukavuga ati emera ko uri umunyabyaha, ibyaha byanjye ndabyemeye kandi mbyemeye neza, ndetse hari na byinshi ntazi ngaho kuko mpindanye uko ako gahinda k'icyaha. Noneho uko icyo nicyo bise kwihana. Noneho ngiye hirya kuri izi ntambwe zo kwihana, mu gitabo cya Bibiliya bagerageje kuzivugaho babivuga muri aya magambo akurikira. Mu gitabo cyitwa Zaburi ndasomamo aya magambo, mu gitabo cyitwa Zaburi igice ni cya 34 ndasoma mpereye ku murongo waho ni wa 15 hano haranditse ngo ngaho mwumve kwihana icyari cyo. Hano haranditse ngo va mu byaha ujye ukora ibyiza, ujye ushaka amahoro uyakurikire kugira ngo uyashyikire. Noneho icyo bise kwihana ni ingingo ebyiri. Icya mbere ni ukuva mu cyaha, nawe ukavuga ati sinzongera gukora icyaha, icyaha ndacyanze. Aho mu gitabo kimwe cyitwa Ubutumwa bwatoranijwe umuzingo n'uwo wa mbere page 217 mu Kinyarwanda niho banditse ngo uwatsindishirijwe n'Imana
uwajya yumva nta buryohe bw'icyaha bubaho, yumva icyaha kirura. Noneho uyu muntu ugiye kwihana, icya mbere ajya ahindukira, ajya ava mu byaha agahindukira, nanone icya kabiri agakora ibyiza. Ubwo uko niko kwihana. Ntago bitandukanye n'uko abantu benshi babona kwihana. Benshi babibona ko kwihana ari ukwakira idini, ukamubwiriza butumwa. Nimba wari umusinzi ukava ku kayoga, ariko reka nkubwire ngo nuva ku nzoga ukanywa amazi, ariko ntihagire uwo uha amazi imbere y'Imana uzabukoze icyaha. Ayo magambo aranditse mu gitabo cyitwa Yakobo igice ni cya kane umurongo wa 17. Haranditse ngo uzi gukora neza ntabikore bimubera icyaha. Ubwo bivuze ngo mu rubanza rw'Imana hazaba hari n'ibyaha umuntu yanze gukora, kuko umuntu yanze gukora ibyiza nyamara ntiyakora ibibi, ariko kuko yirengagije gukorera ibyiza abandi, yirengagije gukora ibyiza, uyu muntu imbere y'Imana ni umunyabyaha. Ubwo bivuzemo umuntu ashobora kuva ku kayoga akava ku itabi, ayo yapfisha gusa mu itabi ntihagire uwayakirisha. Ubwo uwo nguwo nubwo yarivuyeho, ariko amafaranga akaba akomeje n'ubundi kuyakoresha ku giti cye, nta muntu akorera ibyiza, atikorera ibyiza, nta muntu abikorera, nta muntu akiza, nta muntu aramira, uyu muntu imbere y'Imana ni umunyabyaha. Noneho uzi gukora neza ntabikore bimubera icyaha. Noneho kwihana ariyo ntambwe ya kane turiho. Kwihana bivuze ibi bintu bibiri: ni ukuva mu byaha ndetse no gukora ibyiza. Ubwo ukwiriye kuva mu byaha na niko guhindukira, ukabivamo ugahinduka, noneho nyuma yo guhinduka ugakora ibyiza. Ubwo uko niko kwihana. Noneho hirya yaho reka tubibabwire, kuko iyi ni intambwe isa n'ikomeye. Benshi bitwa ko bihanye, ariko nyamara bitarigeze biba, bitewe n'uko hari abava ku cyaha bakareka ibyaha bakoraga, ubundi bakajya kubaho kwirirwa bikingiraniye mu mazu cyangwa se mu nsengero kugira ngo badahura n'igisitaza. Ariko reka mbabwire ko nimba ari uko nguko babigenje, batigeze bava no mu nsengero ngo bajye gukorera ibyiza abandi, aba bantu imbere y'Imana baracyitwa abanyabyaha. Nubwo bitwa ngo nabihanye, bakaba bitwa ngo nabakora imirimo y'idini, ariko aba bantu imbere y'Imana ni abanyabyaha, bitewe n'uko birengagije gukorera ibyiza abandi. Noneho ndasa n'ugiye hirya, nsa n'ukomeje njya hirya. Noneho iyi ntambwe yitwa kwihana, ndasoma mu gitabo cyitwa Matayo igice ni cya 9 umurongo wa 12. Yesu avuga aya magambo akomeye avuga ngo 9:12 Matayo. Hano Yesu aravuga ati: abyumvise arababwira ati, abazima sibo bifuza umuvuzi keretse abarwayi, ariko nimugende mwigire ijambo uko risobanurwa ngo icyo nkunda ni imbabazi si ibitambo, sinazanywe no guhamagara abakiranuka keretse abanyabyaha. Noneho ubwo bivuze ngo ni uku kwihana nako kuri ku rwego rw'agakiza. Reka tubibabwire bana b'Imana, Yesu ntiyigeze aza hano mu isi aje guhamagara abakiranutsi, ahubwo yaje guhamagara abanyabyaha, kuko na Bibiliya yihamya yuko abatuye mu isi bose ari abanyabyaha. Wabyemera utabyemera uri umunyabyaha, wabyemera utabyemera ufite icyaha. Noneho Yesu aje gukiza abanyabyaha. Noneho uku niko bikwiriye kuba byagenda. Noneho uku kwihana ni ukuva mu byaha no guhindukira, umuntu yagera nyuma agakora ibyiza. Ubwo gukora ibyiza nabyo umuntu akwiriye kubihereza umwanya wo kubikora, ntabe umunyabyaha, ntakore ibyaha, ahubwo kuko yihane akava ku cyaha akacyanga, ubundi yarangiza agakora ibyiza. Noneho nanone ngiye hirya, ingingo ya 5 ndetse ari nayo iheruka kuri uru rugendo rw'agakiza. Ubwo uyu mwana w'Imana yizeye Imana, yageze ku amaze kwizera Imana amenya ko ari umunyabyaha. Kumenya ko ari umunyabyaha, amenya ubukene afite, ajya kwa Yesu. Ageze kwa Yesu amwaturira ibyaha byarabimubwira, mu kubivaho arihana. Mu kwihana yasezeranijwe imbabazi. Noneho ingingo ya 5 iheruka kuri iyi gahunda nicyo bize ngo noneho kuva umaze kwihana ukaba
winjiye mu gakiza ukaba wageze kwa Yesu ukamubwira ibyaha byawe ndetse ukazajya umwihanaho ibi ngibi icyo ugiye gukora ugiye kuba imbata ya Kristo ubwo ushobora kuzaba imbata y'Imana mu gukora ibi bintu icya mbere ushobora kuzakorera Imana bitewe no binyuriye mu kubwiriza ubutumwa kuko mu gitabo cyitwa Ezekiel igice ni cya gatatu umurongo waho wa 18 haranditse ngo nimbwira umunyabyaha nti gupfa kuzapfa nawe ukabimenya ntuburira umunyabyaha umwihanangiriza kuva mu nzira yembi akazapfira mu byaha bye ni wowe nzabaza amaraso ye noneho ubwo bivuze ngo iyo nawe umaze kugera muri iyi nzira nawe ukwiriye kujya ukwiriye nawe kujya gukiza abandi banyabyaha ntabwo ari uko ari wowe uzaba nyirigakiza ahubwo uzabereka Yesu ubereka ibyiza wamuboneyeho nurangiza nabo bararikire kumuza noneho icyo ni kimwe noneho icya kabiri nanone uzakorera Imana binyuriye mu gufasha imbabare ndetse n'abakene n'aba n'impfubyi n'abapfakazi ibyo dusoma turabisoma mu gitabo cyitwa Yakobo igice cyaho ni icya mbere umurongo waho ni uwa 18 Bibiliya iravuga iti idini ritanduye kandi ritunganye imbere y'Imana nirifasha impfubyi n'abapfakazi mu mibabaro yabo ikindi rikirinda kwanduzwa n'iby'isi ubwo iri ni ryo torero ritunganye n'abafasha impfubyi n'abapfakazi ndetse bagafasha abakene kuko ni muri Matayo igice ni cya 25 umurongo wa 31 aho Yesu yavuze ngo haranditse ngo ubwo umwana w'umuntu azazana n'abamarayika be bose afite ubwiza bwe nibwo azicara ku ntebe y'ubwiza bwe amahanga yose azateranirizwa imbere ye abarobanure nk'uko umungeri arobanura intama mu ihene intama azazishyira iburyo bwe naho ihene azishyira ibumoso bwe azabwira abari iburyo bwe ati nimuze mwebwe abo data yahawe umugisha murage ubwami bwabatunganirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi kuko nari nshonje muramfungurira nari nambaye ubusa muranyambika nari mfite inyota mu mpe cyo kunywa nari umushyitsi murancumbikira nari ndwaye ndetse ndi no mu nzu y'imbohe muza kunsura ubwo aba bantu Yesu ari kuvuga ntabwo yari Yesu ubwe ahubwo ukoreye abakene abakoreye Yesu icyo gikorwa Yesu agifata nk'aho ari we bwite gikorewe ubwo noneho nawe ukwiriye ubwo umaze kwitwa nk'uru w'Imana reka nabyo tubivuge ubwo umaze kwitwa nk'uru w'Imana ukwiriye kuba umugaragu w'Imana nawe ukabaho ubereyeho gufasha ab'Imana dore ko iyo umubyeyi yapfuye afite abana ubwo Imana ibitanze isezerano ryanditse mu gitabo cyitwa Yeremiya igice cyaho ni icya 49 ndasoma mpereye ku murongo waho n'uwa 11 Imana ibivuze ngo siga impfubyi zawe nzazirera ubwo iyo umubyeyi yapfuye Imana niba igiye kurera noneho Imana hibarerera ni hehe mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa reka nanone nsome mu gitabo cyitwa Urwambere rw'Abakorinto igice cyaho ni icya mbere umurongo waho n'uwa 9 hano haranditse ngo Urwambere rw'Abakorinto igice ni icya mbere umurongo waho n'uwa 9 haranditse ngo kuko muri umurima w'Imana n'inzu yayo ubwo itorero ni umurima w'Imana n'inzu y'Imana none hizi mpfubyi zigiye kurerwa zikwiriye kurererwa mu itorero none hiri torero ryarangiza rikabitaho rikabafasha mu makene yabo yose noneho nyuma ubwo uzabanza wizera Imana nyuma umenye ko uri umukene uri umutindi ubu icya gatatu umenye ko ukwiriye kujya kwa Yesu Yesu n'umugeraho umwaturira ibyaha byawe nyuma yo kubyatura ubyihane nyuma yo kubyihana ubireke nyuma yo kubireka ube umukozi w'Imana ubwo gukora kw'Imana si ukubwiriza gusa ngo ubu wo kuvuga ahubwo ubu wo gukora kuko ibikorwa kuko amagambo adafite ibikorwa by'ubwabyo ntacyo biri cyo ubwo nuko nguko bimeze noneho bana b'Imana reka mwese hamwe tubifurize kunyura muri iyi nzira y'agakiza kandi Imana idufashe ibiduhera ubuntu mu izina rya Yesu. Amen.